Kagabo na Dera no muryango wishimye umerewe neza ukize kuburyo no muri karitsiye bawufataga nyinangarugero. Yari umuryango bayeho mu mahoro nta kibazo biteza ndetse bagafata ibyo bafite bakabisangira n'abandi. Gusa nubwo ibi byose uno muryango wabikoraga bagafata ibyo bafite bagasangira n'abandi, abaturage bose ko babibonaga ahubwo babifataga nk'uko biyemeraho nko kubirataho babereka ko rwose bafite icyo babarushije. Uyu muryango warubayeho neza, ubayeho muri paradizo rwose mu buzima bwiza buryoshye. Umunsi umwe umugabo w'uyu mugore yaragiye ajya mu mahanga. Bidatinze b'abaturage badashimishwa no kubona wa muryango umerewe neza, cyane ko abaturage muri iki gihe bameze gutya babaho badashimishwa no kubona umuryango umerewe neza, ahubwo bakumva baza kuwuteranya. Aba baturage rero baraje ubundi batera rwa rugo, cyane ko rwose amakuru bano bagabo bari bayafite ko umugabo yagiye mu mahanga. Ibyo rero byabaye amahirwe kuri bo, cyane ko rwose bahasanze umudamu we, ubundi batangira kumutera ubwoba no kumukanga. Bano bagabo rero kugira wemere ko ibintu bajya kuvuga babanza bakabitegura, baraje batera injugaho no mudamu bamubwira yuko rwose kongiye gutera u Rwanda kandi rwose bagomba guhunga hakiri kare mu mayira mashya. Bano bagabo babonye ibyo bari kubwira uno mudamu atari kubyemera neza, bahita batangira guhimba indi nkuru kugira bamwemeze neza, bamubwira yuko ku mupaka w'u Rwanda na Congo haciye ibipfaru binini cyane n'ibibunda bya kirimbuzi bya bindi birasa bikomeye cyane. Ubundi uno mudamu ashya ubwoba atangira kuvuga ati none dukora iki? Aba bagabo nabo bafatiranyije yano mahigwe, ubundi babwira uno mudamu ko rwose ikibanze umuntu ari ugufata ibishoboka, ibidashoboka umuntu akabireka, ariko rwose umuntu agakiza amagara. Aba bagabo rero bakomeje kwigisha uno mudamu kugeza ubwo bamugiriye inama yo kugurisha ino furashi kugira ngo akuremo amafaranga ubundi abe ari yahungana. Uyu mudamu adatekereje kabiri yahise afata ifurashi y'umugabo we ahita yihereza bano bagabo, ubundi bano bagabo bageze ku isoko furashi barayidyumuza, amafaranga bayakuyemo bayashyira ku mufuka ubundi barigendera. Naho uno mudamu we akomeza gutegereza ba bagabo ngo bazagaruke babandi bagiye kugurisha ya furashi, arategereza araheba, anategereza na ya ntambara ngo itere mu Rwanda, naho arategereza araheba umudamu aririmba ugwa abonye. Nyuma y'iminsi mike umugabo yaratashye avuye imahanga, ubundi umudamu atangira kumuganiriza ukuntu byagenze igihe yari yarasigaye hano muri uru rugo, amubwira inkuru ye rwose ukuntu byamugendekeye, amubwira iby'abajura ukuntu bamujyanye ifurashi ye. Umugabo aratangara arumirwa, ariko uno mugabo ntabwo byagarukiye aho ngaho, yahise atanga ikirego muri polisi bafata bya bisambo, aka kanya biba biri gushinjwa kwiba ndetse bigatera n'ubwoba umudamu we. Ntibyatinze ibyo bisambo babizanye mu rukiko ngo byisobanure, ariko bikajya bivuga ibintu biterekeranye, n'ubundi icyaha kiza kubafata, cyane ko rwose ntawe bari kugicikira. Byonyine biriya bintu byo gutera ubwoba umudamu ngo ati u Rwanda rugiye gutegwa na Congo rira ni kosa rihambaye, nk'abaturage mwe bagiriye inama ntimuzigire mubikora. Biriya bintu rwose byagufungisha bikagushyira muri magerageri, ntabwo ari byo. Ibintu byo guhabura abaturage ntabwo ari byiza. U Rwanda rugiye gutegwa na Congo, tazakosa. Ntibyatinze icyaha kimaze guhama bano bagabo babaciye amafaranga ya furashi, ndetse bongeraho n'indishyi y'akababaro babihereza wa muryango, ndetse uwo muryango ako kanya wahise ufata ya mafaranga bahawe bahita bajya kuguramo indi furashi nziza cyane isumba ya yindi bayijyana mu rugo. Naho babajura kugira wemere ko kwiba nta nyungu zabyo, baragiye babashyira muri mageragere, ubundi urufunguzo barafunga, urufunguzo bararufata bajya kuruterera mu nyanja ya Pasifiki. Kugira wemere ko rwose kiriya cyaha bakoze kidasanzwe, kiriya cyaha ntabwo cyoroshye. So inkuru nayo ikaba irangiriye ahangaha. Saha mwakoze kudutega amatwi, naho ubutaha ku zindi video nziza cyane tuzajya tubakorera. Nanone mbibutsa yuko udakwiye kwizera umuntu kubera ko wamugaburiye, wamuguriye kabyeri bya bindi byanyu, kuko rwose uwo nguwo niwe uzaguhinduka vuba bidatinze ukamera nka Kagabo na Adele. Nanone uri umuntu wakunze inkuru zacu, nimero ni 0 7 8 5 4 1 5 3 ugashyiraho 5 cyangwa 10. Murakoze.